tugomba guhora twigenzura twebwe abantu basenga n'abantu bakijijwe n'umurimo Imana yaduhaye tukareba ko tutatandukiriye iyo nzira kubera yenda ibiguzi twahawe yego byo gukora ikintu runaka tugahabwa ibiguzi runaka byo gukora ikintu runaka bigatuma inzira y'Imana tuyivamo. Tugomba kugera ku rwego rw'uko twigenzura hanyuma ariko nanone tukareba ko natwe ntaho turi gutanga ibiguzi byangiza umuntu wari muzima cyangwa wari uri mu murongo mwiza. Tuvuge nk'urugero hari ibintu bimwe nsigaye mbona ukabona nk'umuntu w'umukire afite umuhanuzi bajyana gusenga noneho warangiza ukajya kumutwara mu modoka nziza uwo muhanuzi ukajya kumutwara mu modoka nziza sibyo yego wamara kumutwara mu modoka nziza ukagenda ukamugaburira wamara kumugaburira mukajyana gusenga mwanatandukana ukagira amafaranga umuhereza hakaba hari n'ibindi bintu wamukoreye. Ngewe ikibazo nkubaza Imana nimuhishurira ubutumwa butakuryoheye urimo utekereza ko azabukubwira aho ngaho ni ikibazo. Ashobora no kubikubwira bitewe n'urwego rw'ubusabane bwe n'Imana niba atari yasaza mu mwuka. Ariko ngiye maze kubona abahanuzi benshi cyane bagiye bangizwa n'ibiguzi bagiye bangizwa n'abantu kandi bakabihabwa wenda bari yari na muzima nta nirari ryabyo yari afite ariko wabimuha kabiri gatatu bikamwangiza. Hari n'abandi bakomeza kuba bazima ariko ni bake cyane badahitamo guhindura ubuhanuzi Imana yabahaye bitewe n'ibiguzi wabahaye. Ariko nabo ntabwo bamarana igihe nabo bakiri ntabwo bamarana igihe baratandukana nabo bakire batandukana vuba cyane buri umwe amesa kamwe ubundi iyo ntabwo ushobora guhitamo kuyoborwa n'Imana ngo unahitemo kuyoborwa n'abantu. Ibyo bintu bibiri nta uceza abami babiri icyarimwe ntabwo byemera. Nta uceza abami babiri ntiwabikorera icyarimwe ngo bikunde. Iyo uhisemo kuyoborwa n'abantu uhita usaza mu mwuka. Iyo uhisemo kuyoborwa n'amafaranga uhita usaza mu mwuka. Iyo uhisemo kuyoborwa n'Imana hari igihe rimwe na rimwe ba bantu bashaka ibintu biri mu irari ryabo hari igihe birangira mutandukanye. Uvuza kuyoborwa n'abantu kuyoborwa n'amafaranga kuyoborwa n'ibintu no kuyoborwa n'Imana ibi bintu tuzabikoraho ikiganiro kwacu nta kibazo. Noneho rero hari abantu nicyo nahoze ndiho kubera iki abo bakozi b'Imana banga kuyobywa n'ikintu cyitwa icyubahiro cyangwa se ibiguzi kandi uyu munsi wa none bigezweho. Uyu munsi iyo ufite imodoka nziza iyo ufite inzu nziza iyo ufite amafaranga ugaragara nk'umuntu w'umugabo ugaragara nk'umuntu wubashywe. Ariko ikibazo ahantu ho kiri imbere y'Imana urubashywe imbere y'Imana irakubona nk'umuntu w'igitangaza. Noneho rero aho ngaho hari abantu batita ku isi ya none kuri siècle présent bakita ku iherezo ryabo. Ahubwo twagarutse rero tugeze kuri ryabanga utarakomeza nibutsa abantu badukurikiye turi mu kiganiro amasaziro yo mu mwuka ndi kumwe na Pastor Justin Gatanazi gende Pastor Clement Muganza turimo turaganira ku ibanga ryo kudasaza mu mwuka nubwo umuntu w'inyuma yasaza kandi twashizeho telefone mushaka gushyira ubutumwa bugufi kugira ngo tuze gusangira ikiganiro kuri 0789635382 0789635382. Iyi telefone ushyiraho ubutumwa bugufi tukaza kubusoma tugasangira ikiganiro ko ushobora kuba wabonye n'icyifuzo cyangwa se ufite n'igitekerezo. Hanyuma rero tugaruke twabanje kurebera hamwe ukuntu abantu basaza ikibitera n'impamvu nyine nuko basaza. Noneho tugaruke rero turebe kwibanga noneho ryatuma umuntu adasaza. Warugiye kutubwira ku byerekeranye n'iherezo ry'umuntu. Uyu munsi wa none ikintu twavuze ko turi buze kwibandaho ni ikintu cyerekeranye n'iherezo kwita ku iherezo mu rwandiko rwa Petero igice cya 4 umurongo wa 7 urwandiko rwa mbere yaravuze ngo iherezo rya byose riri bugufi. Kugira ngo ushobore kurwana no gusaza mu mwuka hari ibintu ugomba kuzirikana nuguhora wita ku kintu cyitwa iherezo. Icyambere ibihe bigira iherezo. ibihe
nta kintu kitagira iherezo. ibihe bigira iherezo. Ibihe bigira iherezo. Burya izuba rirava bukira, bukira rikaba ritakiva, burira ijoro rikaba ijoro rikomeye, bikarangira ijoro nubwo ryaba riremereye rite rivuyeho haje amanywa. Imvura ishobora kugwa ikaba imvura nyinshi iremereye bikarangira ikazavaho. Izuba rishobora kuva ivumbi rigatumuka bikarangira rya vumbi rivuyeho, imvura iguye hanyuma ivumbi rikavaho hakaza ibyondo. Ibihe birahinduka. Ibihe birahinduka. Urwo ni urugero rwa hanyuma nanone uretse n'ibihe bihinduka n'ibintu birahinduka. Ibintu birahinduka. Uyu munsi wa none tukaba dukoresha ipasi y'amakara, ejo tukazakoresha ipasi y'amashanyarazi. Nta nuwanamenya niba hatazaza ipasi yo mu bundi buryo. Kuzaza n'iya gaze no mu bundi buryo. Hari igihe kuri banke twakoreshaga udutabo tukagenda bakatwandikiramo. None uyu munsi wa none barandika muri computer. Ushobora kugenda nta muntu uhari, robo iriya ATM irani robo. Irani robo. Ugacomekamo kikagwa amafaranga. Ugacomeka kikakubwira ati nta mafaranga ufite, ayo uri kwa Karenza ya arimo, muravugana kikakubwira kiti amafaranga uri kwaka ntabwo arimo. Jya kubaza boss wawe. Ntabwo amafaranga uri kwaka wayabikije. Uri kwaka amafaranga arenza ayo ufite. Muravugana kirakubwira kiguha amakuru. Kiguhereza amakuru kiriya cyuma. Ati cyangwa ayo ufite arimo ngaya ndayaguhaye. Izi note uri kunyaka ntazo mfite. Aryo ndagera cyakubwira ati izi note uri kunyaka ntazo mfite. Watsa amafaranga arenze ayo nshobora kuguhereza. Ibyo ni ibintu birahinduka. Ariko n'abantu barahinduka cyane. N'abantu nabo barahinduka. Kimwe mu bigaragaza ko abantu bahinduka, ushobora kuba uri munini uyu munsi wa none, ejo ukananuka, ushobora kunanuka, ejo ukaba ubyibushe, ushobora kuri muzima uyu munsi wa none ufite imbaraga, ejo ukarwara. Uburiho uyu munsi wa none, ejo ugapfa. Kugira ngo niyo mpamvu uyu Petero yandika yaravuze ngo iherezo rya byose riri bugufi. Ariko twebwe abakristo turabizi ko hazabaho n'iherezo riri rusange cyane. Hari iherezo rizabaho riri rusange. Njyana naryo rivugwa hano. Noneho rero kugira ngo ubashe kugira ubuzima bwiza bwo mu mwuka, wirinde gusaza, twavuze ko hagomba kubaho ikintu cyo kwita ku kintu cyitwa iherezo. Ugomba kuzirikana ko ibihe bifite iherezo. Ibihe uhagazemo bifite iherezo. Ugomba no kuzirekana ko ibintu bigira iherezo. Ibintu urimo bigira iherezo. Pastor, nigeze nkurikirana documentaire, niba ari documentaire niba igitabo kimwe nasomye bavuga ko abahanga bo mu isanzure n'abandi bose baba abantu bavumbura ibintu bikomakomeye, bo barasuzuma bakabona isi yarangiye kabisa. Nabo barasuzuma kwa kundi ushaka kureka kuvuga ngo ibintu bakabihigiye, bo nabo babona isi iri mbese babona iherezo nabo. urabona nk'ikibazo uyu munsi wa none isi ifite kijyanye n'imirasire y'izuba. Kubera ko akayunguruzo turimo turangiza kayungurura imirasire ibinyabuzima bigomba kwakira, n'imirasire ibinyabuzima bitagomba kwakira, karimo kangizwa n'iriya myuka cyane cyane iva mu bintu byerekeranye n'inganda, kandi isi irimo irarushanwa mu bintu byerekeranye n'iterambere. Kandi bose bakoresha inganda. Ibihugu by'ibihangange mu kwangiza ako kayunguruzo birahura bikananirwa kumvikana ku myanzuro yatuma kari akayunguruzo mu by'ukuri kadakomeza kwangirika. Kandi babibona ko akayunguruzo kamaze kagiye gutuma birangira. Kubera cya kibazo cya Baramu na Baraki. Harimo ikintu cya glory, ikintu cy'icyubahiro. Nkomeze mbe hejuru, ngira amafaranga menshi, mbigihangange, nkomeze mbigihangange, kuko ningabanya bino byuka byangiza kari akayunguruzo ntago ndakomeza kuba igihangange, ningabanya biriya byuka ntago ndakomeza kuba igihangange mu bintu byerekeranye n'ubukungu. Ugasanga ntabwo ariko ejo ntahare ntiyite ku iherezo ry'isi. Bahura mu nama bakaryaryana bakabeshyana ibintu nk'ibyo ngibyo. Afrika nayo itohereza ibyuka byinshi cyane mu kirere, ikaba victim, ikaba mu karengane kajyanye n'ibyo bintu, kandi ugasanga yo nta nubwo yangiza cyane, aho ugasanga ni ibaye kondane. Urimo urumva. Ariko turagiye no muri Bibiliya, nubwo abantu batekereza ko batadukire, turagiye no muri Bibiliya, buriya
nusoma muri Bibiliya mu bimenyetso byerekeranye no kugaruka kwa Yesu hari ibimenyetso Yesu yagiye avuga byerekeranye n'unyenyeri akavuga ku byerekeranye n'izuba akavuga ku bintu byerekeranye n'ukwezi akavuga ku byerekeranye n'ibihe. Ibyo bintu byose rero abantu iyo basoma Bibiliya ubundi birasaba kugira ngo Bibiliya tuyisome hanyuma tuyoboye n'umwuka wera tugerageze kuyihuza n'ibihe, kubera ko Bibiliya ivuga ibihe byashize ikavuga ibihe biriho ikavuga n'ibihe bizaza. Ibyo rero byose ugomba kugira gute, ugomba kubyitaho, kubera icyo kintu cyo gukunda impiya, kubera icyo kintu cyo gukunda kubera icyo kintu cy'icyubahiro kubera icyo kintu cyo gukunda icyubahiro kimwe n'uriya Baraki na Baramu. Ntabwo abantu bari gushobora kumvikana kuri icyo kintu, ariko iryo herezo naryo abantu bakarireba bakabona isi bazayitwiye, kubera ko iriya mirasire itugezeho uko yakabaye, kari akayunguruzo karangiye, ikintu cyose gihumeka cyagira iherezo cyarangira. Ikintu cyose gihumeka yaba ari ibimera yaba ari inyamaswa yaba ari abantu ikintu cyose gihumeka cyahita kigera ku iherezo. Uyu munsi ntabwo biri gukunda ko ibihugu bishobora kumvikana. Hari ubwo duheruka ahantu twari turi mu nama n'abanyamahanga bamwe twarimo muri ibi byacu by'itangazamakuru batubwiye ukuntu bene wabo b'Abanyamerika hari zone bagiyemo basohotse hanze barapfa izuba. Ubwo niyo mirasire idakwiriye kugera ku bantu, ariko si ukuvuga ngo ni ibintu by'intuze oya, barasohotse barapfa. Bategekwa kuguma muri bya byumba bikonjesha, ariko bibeshe bagasohoka bari bamenyereye byo gusohoka yihuta akajya agasubira gusohoka hanze agapfa, izuba rikamutwika agapfa. Ubwo nuvuga ngo aho ngaho rero hatangiye kugera iyo mirasire urumva ko ingaruka idakwiriye kugera ku kinyabuzima itagira n'ibyo wavugaga baduhaye ubuhamya barabitwibwira byarabaye. Noneho rero urumva uramutse utagiye no muri Bibiliya warangiza ukajya no mu byerekeranye n'ubumenyi cyangwa ze muri siyanse ukareba izo mpaka zibaho, ukurikiye televiziyo ukurikiye za radiyo barakora inama bakavayo nta myanzuro ifatika. Hari urubyiruko rumwe rw'Iburayi rwatangiye kwigaragambya ruvuga ati mwebwe abantu bakuze, mwebwe abantu bageze gute, ntimuri kwita kuri bino bihe kubera ko mugiye kugenda, ariko ubutaha future generation abantu bazaba bariho ubutaha murimo murabangiriza ibintu byerekeranye n'ubuzima. No kuvuga ngo hatabayeho ko abantu bongera kugaruka ku mahame ya Bibiliya ngo babwizanye ukuri bagaruke ku mahame ya Bibiliya. N'ubundi ni iyi si nayo ubwayo abantu ibikorwa byabo byo kwikunda ibikorwa byabo by'ubugome n'ubundi byayishyiraho iherezo. Nabo rero bite kuri iri herezo, urimo urumva n'abadukurikiye badashaka kwita ku iherezo baryumve ko rihari baryiteho. Tugaruke rero noneho ubwo twari twabishyize mu mubiri noneho mu mwuka kwita ku iherezo, kuko urumva ko ni rusange haba ari abakristo abatari n'abakristo iherezo si ryiza. Petero yaranditse aravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi. Niba ari byose ubwo yavuze nyine ubwo ni byose, iherezo rya byose riri bugufi, niko we yavuze. Ariko akaba n'ijambo ryanditse mu gutegeka kwa kabiri igice cya 32 umurongo wa 28 kugeza 29 ahantu Imana yavuze ngo ubwo ni ubwoko butabasha kwigira inama butarimo ubwenge na buke. Iyo baba abanyabwenge baba bamenye ibi baba bitaye ku iherezo ryabo. Ariko harya ninde wanditse iki gitabo? Ni Mose? Bivuga yuko nyine ari Mose, ariko haba hari amakuru menshi ajyanye nuko cyaba cyaranditswe n'abantu batandukanye, kuko nanone gisozwa na Mose apfa Imana imushyingura imuzamura ku musozi, hanyuma basesengura biriya bakavuga ati se niba ari Mose wacyanditse yari kwandika yapfuye, ni gute yari kwandika yapfuye? Urumva bakaba bavuga bati yenda harimo ibyo yanditse n'ibyo abandi banditse, abandi bakavuga yenda barakimwitiriye bitewe nuko ibyanditsemo byinshi ari we yenda wabikoze. Haba harimo akanyinshi n'ibitekerezo bitandukanye. Impamvu aka kantu nashaka kumva wenda iyo teori wenda harije muzana tuganiriza mu bindi biganiro, ariko nashaka kumva umuntu wanditse akavuga ngo nta bwenge bafite, kuko iyo baza kuba abanyabwenge nyine ibaze kugira ngo ubwoko bwose bw'Abisiraheli burimo buraturuka muri Egiputa, Imana ivuge ngo nta bwenge bagira, ngo nta bwenge bagira, ngo kubera yuko impamvu Imana yavuze ngo nta bwenge bagira nuko yabarebye ikabona ntago bitaye ku iherezo ry'ibyo barimo. Nibutse abadukurikiye ko turimo turareba ibanga ryo kudasaza mu mwuka, ariko hano tubonye ko umunyabwenge yita ku iherezo rye. Ukamenya ko bati nge nzagira iherezo, ibintu ndimo bizagira iherezo.
noneho warangiza ugategura uzare. Nigeze kuganira n'umusirikare umwe w'inshuti yanjye arambwira ati burya mu gisirikare twiga uko turwana urugamba nuko turi burutsinde nuko turi butegeke aho twafashe. Yego. Ariko mu masomo ya gisirikare n'umusirikare inshuti yanjye abinganiriza bateganya ko hajya habaho no gutsindwa. Barabiteganya ko no gutsindwa bijya bibaho. Noneho bakakwigisha bakubwira bati igihe uzaba watsinzwe ku rugamba umwanzi yakurushije imbaraga uzaruvaho gute? Uzaruvaho gute? Hari umusirikare binganirije. Noneho barangiza bakakwigisha n'isomo ry'ukuntu bava ku rugamba watsinzwe mu buryo buri tekinike. Umuhanuzi Yeremiya yandika yaravuze ngo umutima urusha ibintu byose gushukana. Ngo kandi ngo niyo urwaye ngo ntiwizera gukira. Niba hari ikintu kidushuka n'umutima. Ngo yizuba ryazindutse riri kuva dutekereza ko rizahora riva. Imvura yazinduka iri kugwa tugatekereza ko imvura izahora iri kugwa. Iyo ari nijoro ntitekereza yuko buzacya. Izuba bwaba bukeye ntidutekereze yuko buzira. Kuko yabaye igihe cy'amanywa utekereje ko buzira nyine uguteganya itoroshi uteganya uko uzitwara mu mwijima. Ukavuga ngo ese iherezo ry'umucyo niriba uriya mwijima nzagubamo gute? Noneho ukavuga ugashaka ibintu bizagufasha. Urimo urumva muri uwo mucyo. Hano turimo turavuga ngo ibanga wakoresha kugira ngo udasaza umugo. Turi kukwita ku iherezo. Urimo urumva noneho niba imvura iri kugwa ukabuzi ko imvura iri buze kurangira wambaye umupira w'imbeho watwaye n'umutaka. Ese imvura nirangira urabishyira hehe? Kuko izuba niriva ntabwo uri buze kumenya uko uri buze kubigenza. Nukuvuga ngo rero habayeho kwita kuvuga ngo ibi bihe ndimo bizagira iherezo. Nanjye ubwanjye nzagira iherezo. Ubwo watekereza uko bizagenda nyuma yo kugira gute? Nyuma y'iherezo ry'ibyo bihe urimo na nyuma y'iherezo ry'ubuzima bwawe. Niyo mpamvu hano Imana yabarebye buno bwoko bwayo iravuga ati aba bantu ndi kubona batitaye ku iherezo. Ubwo urumva bageraga mu bihe by'ubutayu bakitotomba bagatuka n'Imana. Kino gitabo cyo gutegeka kwa kabiri kigaragaza ko ni igihe Abisiraheli barimo bitegura. Ni igihe Abisiraheli barimo bitegura kujya mu gihugu cyabo cy'amasezerano. Imana ikareba kure ikabona hariyo ibihe byiza. Ariko abandi barangiza bakitotomba ibyo bihe byiza ntibabibone, ntibizere ibintu Imana yababwiye, ntibite ku butayu yuko bufite iherezo n'ubuzima bari mwango ko bufite iherezo, ko hari ubundi buzima barimo bazajyamo bwiza. Barangiza bagatuka Imana bakitotomba. Imana ikabareba ikabati ubu bwoko iyo baza ko abanyabwenge nta bwenge bugira. Iyo baza ko abanyabwenge baba baritaye ku bihe bagiye babamo bakabona ukuntu byagiye birangira, bakabona ko n'ibihe barimo nabyo bizarangira, bakabona ko hari ahandi hantu naho ndimo ndabajyana. Iyo baba abanyabwenge baba bitaye ku iherezo ryabo. Ariko iyi ngingo kugira ngo isobanuke neza watubwira ho gatoya ubundi ikintu dushobora kwigira kuri bari abantu batubanjije ku kwita ku iherezo ryabo. Kuko buriya ngo itorero ryubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Niba abatubanjirije pastor bose, kuko njye nabonye burya muri uru rugendo tudafite abantu babashije kugira amaherezo meza, twatekereza ko nta herezo ryiza rihari. Twatekereza ko ibi bintu byo turi kuvuga ko ari teori, ko bidashoboka. Ariko turamutse dushatse kugenekereza ngo turebe mu byanditswe byera ko ari ryo rituyobora, ko ijambo ry'Imana rituyobora, ni bande twareberaho byashobotse. Ariko ubwenge bwabo bwaragaragazwaga no kureba imbere aho bagana, bakavuga bati twebwe iherezo turi kurireba tuzi kuryitaho, bigatuma bemera kuyoborwa n'umwuka uko wavugaga. Wenda kugira ngo abantu bataza kugira ngo dusize teori gusa, turababwiye gusa. Reka nsome Abaheburayo igice cya 11 dushyire mu nshamake abo batubanjirije, mu nshamake bose tubashyire mu nshamake. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 13 haravuga ngo abo bose bapfuye bakizera
batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi urumva abantu bari mu isi ariko hari ibindi bari kureba biri hirya y'isi yego kureba bakabona ko isi izagira iherezo bakanabona ko nabo bazagira iherezo baravuga ngo bapfuye bakizera barimo bapfa ariko banafite bagakomeza kwizera babona ibindi bintu bagakomeza kwizera ubuzima bukomeza bakabona ko ubuzima bwabo ku isi burangiye ariko ubundi bukomeza ariko uburi imbere bakazabubona barangiza bakabona ko ibyo mu isi nabyo bigiye kugira iherezo ariko bakabona ibindi bakaba bari kureba ibindi urumva hano kugira ngo umuntu adasaza mu mwuka bisaba n'andi maso areba iherezo ry'ibihe ahagazemo yego areba iherezo ry'ubuzima bwe ariko ayo maso akareba ibyo nibigira iherezo hari ibindi uzinjiramo ubuzima bwawe nibugira iherezo hano ku isi hari ubundi buzima uzajyamo hirya y'ubwo hari ubundi buzima hanyuma uyu mwanditsi wa kino gitabo aravuga ngo abo bose bapfuye bakizera ntabwo bigeze barekura kwizera kandi kwizera twarabivuze ni kimwe mu bituma umuntu adasaza mu mwuka nibanga rikomeye gukomeza kwizera iyo ukomeje kwizera kwizera ntugutakaze kwizera ukagukomeza ugakomeza ukizera Imana ugakomeza ukizera ibyanditswe byera kwizera kugera ku iherezo kugera ku iherezo ry'ikintu ukizera kuko hano wibuka ko turi kukwita ku iherezo kandi turimo turareza intwari zabishoboye none bavuga ngo n'igihe barimo bapfa bari bakizeye ntabwo batakaje kwizera ngo nuko bari gupfa ahubwo n'igihe barimo bapfa batakaje kwizera kuko bari bizeye ko gupfa hano mu isi si ryo herezo ry'ubuzima gupfa hano mu isi ni iherezo ry'ubuzima bwo mu isi ariko si iherezo ryo kubaho bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira babiroraga biri kure cyane bakagira umunezero mwinshi bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi tekereza aba bantu bari mu isi bayivukiyemo bayikuriramo yenda bayishakiyemo n'abagore bayibyaramo n'abana bashobora kuba bari bayifitemo n'imitungo ariko barangiza bakavuga bati mu isi twebwe mu isi turi abashyitsi twebwe mu isi turabimukira ariko pastor mbabarira iki kiganiro ndumva dusa nk'abagiye kugitangira none se kuba umushyitsi n'umwimukira sinzi niba abadukurikiye barimo barumva umuntu ubyemera ko ari umushyitsi n'umwimukira sinzi niba ari kumva imbaraga byabyaye hano yego zikomeye ndagira ngo kuba umushyitsi mu isi no kuba umwimukira mu isi kandi warahabyariye uhafite umugore uhafite igipangu n'abana ariko kubera kwizera uhafite n'igipangu pastor uhafite n'igipangu ariko ibyo bintu byose ntubibone ukavuga ngo ibi mfite mu isi bizagira iherezo n'ubuzima bwanjye nabwo mu isi buzagira iherezo mu isi ndi umushyitsi mu isi ndi umwimukira ariko hari ibindi noneho ndi kubona nyuma y'iherezo ry'ibi ubundi ibi bihindura imyitwarire yawe mu bintu by'Imana kugira aya maso areba ibi aba barebaga kugira amatwi yumva ibi aba bumvaga yo kugeza aho wemera ko uri umushyitsi abantu bazi umushyitsi ukuntu aba ameze yego umushyitsi yicara aho bamweretse niko bimeze umushyitsi yirinda gusanza ibyo asanze sinzi niba ukaba warageze ukumva umwana bavuga ngo kwisanga ntabwo ari ugusanza ibyo usanze baba bashaka kuvuga ngo niba uri umushyitsi yego urisanga ariko genda gake hanyuma kongeraho ko uri umwimukira umushyitsi n'umwimukira ubu buhamya uku guhamya gutya ko tugukeneye ko mbona ntangiye kugira icyifuzo ariko nyine hari icyo bisaba nyine kugira aya maso bisaba kugira aya matwi noneho urabona hari ibindi bintu barebaga hirya y'isi hari ibindi babonaga biri hirya y'isi
bituma babasha guhamya gutya. Yego, hirya y'ubuzima bafite mu isi hari ubundi buzima bari kubona nyuma y'iherezo ry'ubuzima bafite mu isi. Hari ubundi buzima babonaga. None yapfa kuri 14 avango abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo. 15 akavuga ngo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo kuyisubiramo. Uburyo bwo kuyisubiramo iyo baza ko hari ibintu kumva iyo baza ko barabikumbuye iyo biza ko bibari mu mitima yego uburyo bwo kubisubiramo baba bwarashobotse ariko kuko bitari bibari mu mutima nta nyota bari bafite yabyo yo gusubirayo 16 akavuga ngo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza baze guhitamo rero ariyo yo mu ijuru. Niyo gituma n'Imana idakorwa isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu. Aya magambo nibwo nyumvise cyane. Urumva noneho rero urumva hano ibi birahindura imyitwarire yabo. Ibi bari kureba biri hirya y'ibyo mu isi iyi fatika turimo. Birahindura uko bari buze kwitwara. Ibi bari kumva birahindura uko bari buze kwitwara. Noneho bitume badasaza mu mwuka. Noneho rero iyo duhumye twita ku buzima dufite twita ku bintu dufite mu isi. Twita ku byinaha. Tukita ku buzima dufite mu isi. Ariko nyuma yo mu isi nta kintu tuba turi kubona, tuba turi impumyi ziri kurindagira. Ni impumyi zije ni za zindi Yesu yavuze. Kandi Yesu yoboye n'abandi ngo bagenda bose gutyo. Yego, niyo mpamvu rero Imana hari yavuze ngo iyo baba abanyabwenge baba bitaye ku iherezo ryabo. Nukuvuga ikintu uvuga ngo ni he dushyira imbaraga. Ni he dushyira imbaraga. Ese turabizi ko ubuzima bwacu hano mu isi buzarangira? Nibyo. Umuntu wacu w'inyuma arasaza. Turabizi ko ubuzima bwacu buzagira iherezo. Buri munsi abantu bagira iherezo. Buri munsi abantu bagira iherezo. Ariko hirya yuko kugira iherezo hari ikindi kintu uri kureba cyangwa urahumye. Icya kabiri, ibintu uri gushaka n'ibintu ufite bizagira iherezo. Ese hirya yabyo hari ibindi uri murabona cyangwa uri impumyi urarindagiye? Ukora kutita ku iherezo. Urabona abangaba bitaye ku iherezo ryabo. Aba tumaze gusoma. Izi ntwari zo kwizera. Aba bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe. Abangaba bitaye ku iherezo ryabo. Hanyuma bitaye ku iherezo ryabo bihindura imyifatire yabo. Sinzi rero niba iki ngiki nagisubije. Wagishubije kandi neza. Kwita ku iherezo tumaze kubyumva bihagije. Keretse hari twagana ku musozo wa mbere kuko turi buruhukeho gato tugaruke turebe abadukurikiye nabo icyo bavuze n'icyifuzo bakuyemo tunasoza ko iminota yacu turayicunga neza aho igeze. Ndabona ariho tugeze. Niba hari ikindi kintu ahubwo wakongeraho kwita ku iherezo kuko abadukurikiye turimo turareba ibanga ryo kudasaza mu mwuka. Nubwo umuntu w'inyuma yasaza, nubwo imyaka yagira 70 imvi zikaza minkanyari niki, ariko umuntu w'imbere agahora ahinduka mushya. Ibanga ryo kudasaza niri twatangire kuri ibanga ryo kwita ku iherezo. Turarisobanuye bihagije. Pastor cyeka niba ikindi wongeraho. Nta kindi no kwita ku iherezo. Niba n'urwuri rwaragutandukanije n'Imana ukamenya ko n'urwo rwuri ruzarangira. Niba n'umubiri wawe urimo gutandukanya n'Imana, niba umubiri wawe uri gutuma udasabana n'Imana, umenye ko n'umubiri wawe uzashira. Niba hari ibintu byo mu isi biri gutuma udasabana n'Imana, umenye ko ibyo bintu byo mu isi nabyo bizashira. Niba hari icyubahiro kiri kukubuza kwizera Imana cyangwa se gusabana nayo, umenye ko icyubahiro nacyo kizarangira. Mu yandi magambo ikintu cyose ufite umenye ko kizashira. Iherezo rya byose rwo turavuze ngo iherezo rya byose riri bugufi. Iherezo rya byose rero harimo wowe, harimo n'ibigukikije. Harimo n'ibigukikije. Na bya bindi umuntu ayobagurikamo biba bimukikije byaramurangaje. Guhora rero uzirikana ko bifite iherezo bigutera kwikomeza kuwiteka. Bigatuma udasaza. Bigatuma udasaza. Bigutera gukomeza kwishingikiriza ku Mana kubera ko Imana yo ntago ishira. N'amasezerano yaduhaye ntabwo ashira. Bikagufasha no kudasaza mu mwuka.